Tangwana hop, Tangwana imvanjen na guhonda. Ujya ngo nuko ndi mwita gusa. Ga quick. Ba, ikonde. Jen, iga mutra. Tujyana tugende bangu. Ndibuganda Singariza Singariza Ni bari mu gonyinje witeraga se nibiki wangwaga ubeze asubura none se nabi cyarashokoye ubwanwa reka igogo yabashaga kwibona niba none ukuntu wambaye ikagaruka kagaruka n'utese shikoko
muri America nuko bambara ibambara ikote na karuvati byonyine ariko ntacyo ndacyari na singo niyo mpamvu nanje kukureba hamubona ariko na miriya haba abazungu babagore bameze ukuntu barajagaranye kandi abanyarwanda bacu babameze neza nyine nawe urundi ukuntu umeze gushara twika yes we asubwo ngubwo bawe guma kunere yo mitoma yuko nano bwamfata ngiyewe mfite undi nabonye ndubyere numbwira nze byari byo abantu bavuye muri America nkamwe ndabona kubamenyera byandusha akikanacho basi nacho dash ari kuraza kungunda uraza kungunda mfite surprise eh hey ari kunera ni serere kuna nuka jure je mfite surprise irenze Usi surprise ngufitiye nazanye zahabu Kuma na zahabu za Ora u Wasura vahuja Ukizanye zisana abigute yego kuno zimese mbabara ariko namu mujya musuzugo murasuzugo ino kizanye zibaye ngo sano saneza nasa neza rero ngo sano eh n'umwe reba n'unyegere ari cyo mayese ari kintu rwanda dosh ukizanye zimeze neza n'uni mambu na kwegera ukubera Wewe wanze kunsuhuza wowe uri aho ngaho urasamye ngo ufite umugabo rero uzukuna ari kumwe n'icyana cyiza yiberamwe n'umukobwa mwiza uri aho ngaho uracyari mu mandazi ibyo ngubyiro inyama z'ibyo ngubyiro nushaka kubyemera umugabo wanjye mbiki ndabizi nabwo yanci inyuma edo namufatishije ako n'inzara tinarazi muhara ngo yanci inyuma ajye hese ankunda na arankunda yanjye ndabizi ukunda ngo urabizi reka nzure ureke udasanga guca inyuma wamuhaye akanyaka wapi urebe kudasanga guca inyuma niba uzi ko agukunda agomba gukunda wenyine se aho bigereke tugende ujye kubinyereka gusa nindamuka mbikwereka nindamuka mbikweretse ibintu tugendeye ko nabikwereka namukwereka maze uri aho ngaho gusa ngwino tugende kawe ndakugurira karora mukumunye ahubwo tugende Ndamwica ayo mashweze ukwihereza baraje bayagukuremo agutya mureka date ndamwica amwicisha ikise eh baraje bayagukuremo reka da oya ndangira oya reka nigende reka nigende reka nigende oya reka nani kabagore turasuzubira avanye mu rugo agiye kunyera ku mugabo nyirona agiye data we data ndamwica David ashaka kuzakugana muri hoteli umwe nkuru yo mu Rwanda hano zirahari zirahari se wabona yo kwishyura ko oya njyarano bambwiye ngo ubiyumva nimba ari muri convention ntabwo rwose agira inyogoye zuzuze ute ko nafite amasaha se wakare watinyuka no gukandageza mu kirenge yo ntabwo ubizi uzi ibipinda ndi burarizi wowe mfite amafaranga asa nkawe amadolari Sugun vava muri America n'amadorari uzanye. Izo konta cyane. Ari Aho sisi na ariko nawe ndawe zara kandi twamaje kubiranza. Yee hari cyumbwira amagambo natigeza ko nanu ushobozi ufite nje umva biko nyine. Narahindutse nako nyine nka wa wunda ariko si ubwo ngubwo. Kose muko mugabo wanjye mwahuriye wehe uruwa hehe umpano wari kusigi wawe kaza kundeba se atabona ko hari abafite icyo akurikiye ahandi wehe atabona iwawe
ubwo buyabe bwa se ndabwakwica ndabwica ariko baburetse nawe ndakwica wica iki ari bica wica iki niwanje nawe ufite iwawe umva nubwo yabaye byiza wakurikira umugabo wawe ukamubaza njye ukande njye ntacyo mfana nawe ukabaza umugabo wawe ariko wibona miki wagakobwa wibona miki wibona miki ngo ni uko ndi mwiza gusa